amahoro y'Imana kurahisemo kujya ukurikira inkuru n'ibiganiro bya Shadutu 50 TV. Reka nizere ko mumeze neza cyane mwese mukenda mukurikira inkuru n'ibiganiro tugenda tukugezaho umunsi ku munsi. Reka nizere ko Uwiteka akomeje kukuba iruhande no kuguha amagara mazima. Njyewe nitwa Shadu, iyi ni Shadutu 50 TV. Reka mbaze nkubwira ngo niba utarakanda subscribe kandi subscribe, like, share, comment kugira ngo nitujya dushyiraho inkuru ujye uba mu wa mbere. Bagenda bazikurikira umunsi ku munsi. Hanyuma nkuhaye ikaze muri iyi nkuru navuga ko ibabaje cyane. Inkuru navuga ko iteye agahinda kuri Papa Cyangwe, niba umukunda ndakeka ko uri buze kuza kuvuga uti ibintu byamubayeho ntabwo bishimishije. Navuga ko ari inkuru y'akababaro ku bakunzi ba Papa Cyangwe. Hanyuma twibanda ku nkuru zigiye zitandukanye zijyanye n'imyidagaduro, updates nyinshi zigiye zitandukanye. Reka nkubwiye reko we are number one, we are number uno in TVs, in online TVs, the little process, the journalism ethical core. Reka rero nkuhereze ikaze cyane cyane ukomeze kudukurikira umunsi ku munsi ndetse gatanu kuri gatanu. Nkubwire ngo umusore wakundaga byagenze bite? Indi nkuru nakubwira nuko ngo na Ariel Ways nawe agize gutya akaba yatabwa muri yombi. Mu ijoro rishyira iryo ku itariki ya cumi z'ukwezi kwa cumi ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe nibwo Papa Cyangwe yatawe muri yombi. Ndakeka ko ni henshi wagiye ubyumva cyangwa se ukagenda ubyumva mu binyamakuru byinshi bigiye bitandukanye ukavuga ute se mwo kagira Imana mwe Papa Cyangwe dukunda yakoze iki, byagenze gute, ese ibintu nk'ibyo ngibyo, ese nawe nibyo byabwenge, ese nawe byagenze bite? Hanyuma ugenda wumva nyina yo makuru bavuga bati Papa Cyangwe yatawe muri yombi, binyamakuru byandika ku mastatimenshi agiye atandukanye kuri social media myinshi zigiye zitandukanye bihanganisha Papa Cyangwe bati uhumure cyane uri buze kuza kuba warekurwa. Kuri ubu ngubu nje kukubwira, ese niki uyu muhanzi yari yakoze, ese niki kishi nyuma yo kuba Papa Cyangwe yagira gutya akaba yatabwa muri yombi? N'umuhanzi mwakunze cyane muri benshi yitwa Mega, Mega Hit, Mega Ngao. Yitwa Mega, Mega Hit, umwana ngo ngita mukunda sana sana, ngira ngo ni ibintu muzi cyane. Nzonze Mr. Mr. Mega Hit, Mr. Nzonze, ngira ngo n'indirimbo ze mwagiye mukunda muri benshi, ibiganiro yagiye atanga bitandukanye agenda atambutsa ku mateleviziyo menshi agiye atandukanye, abantu benshi bakagenda bamukunda bakavuga bati ni umuntu twishimira bitewe n'ukuntu nyine agenda avuga na slang nyinshi zigiye zitandukanye, nka slang yagiye azana abantu benshi bakagenda bamukunda, ugasanga nyine yagiye azamura amarangamutima y'abantu cyane cyane aho ngaho navuga urubyiruko ndetse n'ukuntu aririmba. N'umwe mu bahanzi babaye nomine muri upcoming artists cyangwa se mu upcoming ba artist ku Isibo TV mu kiganda Choice Live, ngira ngo murabyibuka cyane. Ni ibintu mwibuka cyane kabisa, nubwo igihembo Papa Cyangwe atakibonye cyegukanwe na Juno Kizigenza, inshuti n'ubundi ya Ariel Wise. Hanyuma kuri ubu ngubu Papa Cyangwe nuko muri weekend hafashwe abantu barenga ijana na cumi, barenga wagakiye banza ari ijana na cumi na batatu. Bamwe bafatiwe mu tubari, abandi bafatwa basinze, abandi batubahirije amabwiriza ya COVID 19. Hanyuma uyu Ariel Wise n'umwe mu bafashwe aza kuba yatabwa muri yombi na polisi, hanyuma aza kuza kuba nyine yacibwa amande. Hanyuma Papa Cyangwe we noneho birenze bindi bindi, nuko bari abantu bafashwe bari kumwe na Papa Cyangwe abantu bagera kuri 78. Ahantu ngo bari ngo ni apartema y'umuturage bari bagiyemo hariya iherereye mu karere ka Kicukiro, hanyuma mu murenge wa Kanombe, akagari ka Kabeza.
Hanyuma ngo nuko ngo bariho bafata amashusho y'indirimbo yiwe cya abantu 78. None ikindi kintu cyongeyeho ibintu byaje kuza kuremerera nuko ngo muri iyi apartment bari harimo akabari, noneho ngo kadafite ibyangombwa byo kuba byatangira cyangwa se akabari katangira kuba kakopaletinga his operations cyade operations kuba katangira nyine bikorwa. Hanyuma uyu muhanzi rero aza kuba yatabwa muri yombi ndetse n'aba bantu. Hanyuma abwe mu makosa bakoze ngo nuko bumvishe polisi je barangije baza kuba bafunga kano kabari barifungirana. Urumvano hakwira abantu 78 akaba ari gatoya cyane, ibintu biza kuba byabadanje cyangwa se byakomera cyane bitewe n'aya makosa papa cyangwa ndetse n'aba bantu bakoze. Hanyuma ni umuhanzi musanzwe muzi cyane ubarizwa muri Loki Entertainment. Umwe rero mumba bonsa bari kuri gate barinda papa cyangwa se basanzwe barinda abahanzi bo muri Loki Entertainment, yavuze ko papa cyangwa amwe mu makosa nyine bakoze ari uko bahuriye aho hantu, hanyuma ari abantu barenze umubare, hanyuma baza kuba byagira gutya nyine biza kuba byarenga inkombe cyangwa se baza kuba bagira gutya bakaba bafatwa. Rero akavuga ko nyine ari ayo makosa bagize gutya bakaba bakora gurira aho ngaho ari abantu barenze umubare, n'ibiki urumva bari bageze mu masaha 7 z'ijoro. Ibyemezo cyangwa se ingamba zo kwirinda COVID-19 bakize hasi, urumva ko rero ari ibintu bikomeye cyane. Mu gihe umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera we yavuze ko rwose abantu barenga ku mabwiriza nkana ndetse harimo nabiha uburenganzira bwo gufungura utubari batabifitiye uburenganzira bagiye kujya bahanwa kabisa. Hanyuma yagize ati bari abantu harimo 78 bafashwe mu gicuku bari mu nyubako y'umuturage Alexandria Villa Apartment iri mu murenge wa Kanombe mu karere ka Kicukiro. Nyirinzu yari yarashizemo akabari kandi nta burenganzira yahawe nkuko bigenda ku bandi bose. Atandi makosa bakoze nuko bumvise abapolisi baje barikingirana bikingirana muri ako kabari gafunganye kadakwiye no kwakira abantu barenga 78, byatumye abapolisi bagira gutya bakaba baharara. Yakomeje avuga ko abandi bantu 35 bafatiwe mu kabari ko murenge wa Niboyi mu karere ka Kicukiro, nabo bakaba barafatiwe mu kabari kitwa Plan B kadafite ibyangombwa byo gukora ndetse bari banarengeje amasaha yo kuba bageze mu ngo zabo. CP John Bosco Kabera yavuze ko polisi y'u Rwanda ikomeza gukora n'abaturage ndetse n'izindi nzego kugira ngo hagenzurwe abantu barimo kurenga ku mabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. CP John Bosco Kabera yagiye aburira abantu bose bakomeza kwica amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 ko ibihano rwose bibateganyirije. Agenda rero yibutsa abantu bose kwirinda COVID-19 bubahiriza amabwiriza yo kwirinda kino cyorezo kuko kigihari. Kuko rwose ejo abantu bagera kuri 98 baranduye, bane barapfa, urumva ko rero ari ibintu bikomeye cyane, icyorezo kiracyahari. Reka mbashimire cyane, ngewe nitwa Shadu, iyi ni Shadu 250 TV. Ngo nguko papa cyangwe rwose agira gutya atabwa muri yombi, hanyuma ndakeka ejo banza aribwo beretswe itangazamakuru baza kuza kuba bahanwa kwipimisha icyorezo cya COVID-19. Ibintu nk'ibyo ngibyo ku kiguzi cyabo, ndetse ba nyiri utubari bacibwa amande. Ndabakunda cyane, nitwa Shadu, iyi ni Shadu 250 TV. Iyo nkuru iri kugenda ivugwa kuri papa cyangwa navuga ko ari inkuru ibabaje cyane yo kuba bari gukora indirimbo hanyuma bikaza kuba byagenda gutya. Ndabashimiye cyane, Uwiteka akomeza barinde.